Nkuko bivugwa n'aba baturage bo mu mudugudu wa Mutakagari ka Rwangara umurenge wa Kenze guha karere ka Rubavu ngo mu rukerere rwo kuri uyu wa kabiri ngo nibwo muri gabadezi rishinzwe umutekano muri uyu mudugudu ngo yafatiwe mu rugo rwa Bimanetsiyeni ngo ari kumusambanyiriza umugore. Umugabo yari ahari ajyamye wajyamye hamwe n'umugore, umugabo umutekano amagara umugore we barangije arasohoka umugore nyine kora ku mugabo nyine yari yajyamye yasinze atabizi, ahubwo umugabo agiye kubyuka asanga umugore ndawo abona kuja kureba ashakisha musanga mu kizu bari kugira ute ari kujyamana n'uwo mutekano. Agiye kubyuka njatse umugore mu nzu sinamubona, njaka mu nzu nahajyamye kubana sinamubona, nabati kuba umugore mukeka ibintu by'uburaya bigaragare ko hano hari inzu ibereye aho kamanze ngirute nyigeremo, inzu nagiye buhoro nyigeramo bagara kudirisha numva dabari mu minigano. Uko yabyutse agiye kureba uwo mugore we yagiye asanga ni umugabo wanje wamubyukije ngo naze ubwo ni ibyo bari bagiyemo gukora. Ubwo mu kwinjira niwo nasanze amakariso ku gitanda n'iryo koti rya mugabo wanje ndetse wanarisohoye, ndavuga ati burya ibyo baje bari gupfa ni bino ndiwangara twirigurarwana fata impamyabushobozi byaje arimo ngo ibura byiboneye. Ibintu byabaye kuri umuturanyi wacu ni ibintu by'agahumamunwa, aho tuza tukabona umugabo asangira n'undi mugore ni ikibazo. Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nuko umunsi w'ejo yasambanyije umugore muri santire ya Byabuzigi ngo yarengeze akamujomba icupa mu gitsina. Mbese yakenye ikiryabarezi kino kiryabarezi cyo bavugaga imashini amaze kugikina kimuriye amafaranga mbo aravuga ati rero ndakunuje nahomba guca umugore nawe yari yasinze umugore ajyamye gato umugabo aje kumurongora atamuhagije none agira ute amushingamo n'iryo cupa. Yavugaga ko umudamu yarongowe n'uwo mutekano muri muti agiye muri rya Bizige, ariko n'abandi bantu bashobora kumenya bamurongo yabonye ko imbaraga ari ndende cyane kuri uwo mugore bafata icupa ritsindagiye mu gitsina ce iryo cupa warishyira mu muntu koko ubwo ari wowe wabikubwira wowe wabikora gusa urumva atari inyeshyamba uwo ni umwishi, ntabwo agaragara nk'umuntu nta mutima wa kimuntu abagira. Iki ni ikibazo gikomeye kuza ukabyutsa umugore mu nzu aryamye n'umugabo ukamujyana mu yindi nzu birababaje cyane rwose. Nanone kandi bamwe mu bagore baganiye na BTN TV bayitangaje ko ngo abagore bo muri uyu mudugudu ngo yabigabije agomba kuza nka gucya turahoye ngiye mvuye guhaha mu isoko ngo kuramaho ngaho nkugere akabikubwira guti mbone nk'ubuntu unjye hose witwaje iki ngikintu mvuza n'ikinyarwanda cyangwa ntari ryamaho ngaho nkugere. Uyu mugabo Habimana Siena akomeza avuga ko ngo niba yarekunze umugore we yamusubiza inkwano akamujyana ibishimangirwa nanone kandi n'abaturage bageze ahabereye aya mahano. Iyo ufatiye umuntu umucongo iki ngiki ibyatanzwe birasubizwa wowe niba uyu mugabo umutekano akunze uyu mugore wa hano uyamaze kutubwira ko atakimukeneye nta mutware ibyo atari musubize izo nzoga zimusubize ni 180 bye yijanira umugore atware akanakarengane mutekano muzima n'urwungabanye umutekano mu mudugudu gose mutuvuganire gose abanyamakuru ngamye dufite ibibazo bidukomereye cyane kabisa. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Zabimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzaguye yadusubije muri aya magambo agira ati ariko njye ndashaka kubonana n'uwo muntu nyirizina bakorewe icyaha cyangwa se uwo nguwo nyine avuga ko basambanyirije umugore kugira ngo makuru kuko abayobozi bo bari kumbwira ko ibyo bintu bitabaye nk'uko muri kubimbwira ariko kuko mwabitubwiye njyewe ndigushakanye uwo muntu victime kugira ngo nibura ayo makuru we atwibwire hanyuma tubashe kuba twabikurikirana kuko abona nizeye ko bari kumpa amakuru atandukanye n'ayo mu rukumbo. Icyifuzo cy'abaturage ngo ni uko imboni igabadezi ushinzwe umutekano mu mudugudu wa Muti ngo yakweguzwa ngo kuko kubacungira umutekano akomeje kuwuhungabanya abasenyera ingo. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni bamwe mu baturage batuye mu bice bigiye bitandukanye by'umujyi wa Kigali twaganiriye bakomeje kugaragaza ko babangamiwe n'amafoto ndetse na video zikomeje kugenda zirushaho gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zigaragaza rumwe mu rubyiruko ndetse n'abandi babagiye bashyira amafoto yabo hanze y'ubwambure nk'uko abatwaganiriye babidutangarije. Ikintu navuga kuri icyo kibazo rero gihari mu rubyiruko ko byaba twebwe abahungu n'abakobwa ariko cyane cyane abantu nabonye bakunda kubikora ni abakobwa. Hari nka video nabonye umukobwa yari yifotoje yambaye ubusa ari umusatsi wamanutse yahiseho gato yahise ku gitsina ukabona ko yambaye ubusa ntabwo aba ari byiza iyo ubibonye ngiye ukuntu mbibona
mbona bamwe babiterwa n'ubukene abandi bashaka amafaranga abandi bashaka kuba abastari ndambabona rimwe nko ku mbuga nkoranyambaga nko kuri Facebook Instagram n'ahandi aho kuri njyewe numva nyine ari ibintu biteye isoni ku gite cyanjye ntabwo ari ibintu nashishikariza mugenzi wanjye cyangwa njye ubwanjye ngo mbikore n'ubundi ugasanzwe ugakunda kwambara ubusa ntabwo ndakubwira ngo ni iyihe mpamvu turavugana cyane ko ngera ngo njye nkurikire ntekereza ko abantu babikora ari nk'abantu bakunda gucatinga n'abantu bavuye ku mbuga nkoranyambaga aho njye nta muntu nawe tuvugana nawe ntaziranye nawe bakomeza bagaragaza yuko ibi bitakagombye kuba bikwiye cyagakwiye gukorwa ni uko buri mukobwa wese cyangwa se urubyiruko yakwiyubaha agashaka ikindi cyamuteza imbere kitari kugaragaza ubwambure bwe ingaruka zirahari nyinshi cyane nk'umuntu amafoto yagaragaye hanze urumva muri sosiyete hari imico myinshi iba yahindutse ntabwo abantu bose baba bakimwibonamo nk'uko bisanzwe nk'umwari w'u Rwanda yagira inama urubyiruko rw'abakobwa cyangwa abasore turi mu rungano tungana kuko biriya bintu kubikora nta cyiza kibirimo noneho kandi nyuma yaho ushobora kubikora wenda uri mu myaka nk'iyo ngezemo noneho uracyari mu ishuri urimo kwiga ejo ukeneye kuzagera ejo hawe heza uzabaho neza kugira ngo nawe uzagire ikintu wigezaho ushobora kubikora ikingana gutya noneho wazajya kwaka akazi nk'ahantu warangiza wagerayo noneho wa ubosi wagiye kwaka akazi ugasanga yigeze kukubona cyagiye ukiri mu myaka 20 22 wenda ugiye kwaka akazi uri mu myaka 25 n'irindwi mo gucye noneho warangiza ugiye kwaka ku kazi ugasanga ya foto yawe wagaragaje wambaye ubusa wagiye woherezanya abahungu mu rungano tungana ari umukobwa wayohereje none ugasanga ugiye kwaka akazi bigukozeho nyine bitumye utabona akazi ko wari ugiye kwaka cyane ko umuntu arakura hari imyaka ugeramo ibyo wakoze kera ukabyicuza rero byanze bikunze byagira ingaruka ya hari imyaka bazagera yari amaze kuba umuntu mukuru umubyeyi runaka akicuza ibyo yakoze mu bwana bwe ubu ntakagombye gukora ikintu muri rusange ni ugushakira amafaranga mu bindi bintu bitari ukwerekana ubwambare bwawe cyangwa se ibintu kuri personnel kuri wowe gushakamo impano cyangwa se gushakamo ikindi kintu washaka mu mafaranga ni mu gihe umubare munini w'abashyira hanze aya mafoto bavuga ko bagiye bazoherereza inshuti zabo bikaza kurangira bisanze hanze naho abandi bakavuga ko zijya hanze bakeneye amafaranga Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Nabakorera hafi ya station Kobiri hanagaragara igaraje riparikamo imodoka nini z'amakamyo kuri ubu barimo gutabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'ubucuruzi bwa magendo y'amazutu ihacururizwa bavuga ko impanuka ziza zidateguje ngo haramutse hafashwe n'inkongi iyi mazutu itindikiwe muri iri garaje mu makontineri hagaragara ngo yatwika umusozi wose ugasanga ubuzima bw'abatari bake buhatikiriye bazicuruza mu buryo bwa rwihishwa ba makamya araza agapaki akaza agaparika bakahita bamena ku modoka mu manu zo mu mafuso zahoho bahita bihuta bagenda kugura byuma nyine agasozi kashya ugasanga gateje ikibazo mu murenge wa Kigali abayicuruza barazwi se barazwi ariko amazina yabo ndetse sinayamenya bo barazi bo barabara abaturage bose barabazi none se niba abayobozi batabizi bakaba babicuruza mu buryo bwa magendo ubwo urumva nta ngaruka zihari nabo baba bihisha urugero iyo inkongi ibaye urabizi ntihabura ibintu byangirika ugasanga biteje inkongi mu gihugu amasitasiyo yose yafatwa ugasanga imodoka zose zirahiye ziteza ibibazo biba zicuza hino y'amasitasiyo ibi byatumye twinjira muri iri garaje bakidukubita amaso amajerekani ya peteroli bari barimo kugurisha barayahisha ndetse n'amakontineri barayafunga bikinira biyari badutangarije ko ngo koko iki kibazo kigeze kuhaba ngo ariko nyuma y'aho ubuyobozi bubihagarikiye batakibikora iki kibazo ariko abayobozi bari bagikemuye babafasha babikoraga ubungubu ntabwo biri gukorwa aya nta zirimo nta mazutu zirimo
icyo gihe abayobozi barabafashe barabijyana ibindi barabijyana ubwo rero twari twa abayobozi babishinzwe twari twabahamagaye barabatwara ndumva nta bindi bigihari oya hano ntamaze tuyacuritswa hanga hano ni muri parikingi sibyo eh hano ni parikingi sibyo ako bijyanye n'ucuruza amazutu turesese giri hariya mutegoma gutera hariya ku ipombo bakayinywesha hano ni amazutu zima amazutu zi hano kuri kobiri ntago mbazi ngiye ngenda umukanisha iyi ntabwo ari kontineri niki iyi ni indoyi oya si indoyi ni ururimi rudasobanutse hano harimo ama pezo rushanje amavuta ushaka gukora savisi iyi modoka sibyo ariko ibijyanye no kuvuga ngo abo bavuga ko bahangayikishijwe n'ibyo by'umutekano muke w'izo mazutu urateka biterwa n'iki mu by'ukuri ntawe ushimwe na bose nuko tuvugana gutya wasa nk'ukunze cyangwa se nanjye nkunze cyangwa nuko nakunda mugenzi wanjye ariko gukora pabulike ntabwo aba ari byiza urumva mazutu wayicuruza ute kandi ari nk'urumogi mazutu y'urumogi gucuruza mazutu ntibyemewe usibye kuri sitasi rero niyo uyicuruje urimo ukora ibintu leta itemera ubu se wacuruza amazutu gute kandi abavugaga ko dore ngo ubikontineri iyi ngiyi ureba mwegami ngiyatitse ubu wacuruza urumogi ukumva ntabwo bufite aba afite icyo cyikango cyangwa bavuga ibyo ukeka bari kubiterwa n'iki bavuga iby'uko yenda se mazutu bayicuruza ahangaha nyine impamvu bavuga gutyo kera bajyaga bayihacuruza ariko ubu ngubu viziyo tugezemo ntabwo wayicuruza si ukubeshya byigeze bihaba kera icyo gihe haciye nk'imyaka nk'ibiri icyo gihe bo barabafunze naratemberaga hano mpatambuka ngenda ariko kunywa noneho dusigaye tunywera hano kuri sitasiyo ibyo bya mazutu ntayicururizwa hano byavuyemo njye nuko mbizi ariko nk'imyaka nk'ibiri ho irashize Ntirushwa Christophe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali ku murongo wa telefone avugana natwe yashimangiye ko kino kibazo kuko bakimenye ngo ariko mu bihe bishize bari barafashe litiro zisaga 400 z'amazutu yacururizwaga ngo ariko kwigisha ni uguhozaho barakomeza abakora ubugenzuzi kugira ngo ubucuruzi bucike ngo dore ko bitanemewe icya mbere nyine ntabwo byemewe icya kabiri ni uko duhora muri operesheni zo kubafata n'ubushinzwe ku bufatanye na polisi y'igihugu twafashe ibirango by'ubujerekani bigera mu 8 litiro yacu muri hafi 450 kubirwanya ni inshingano zacu dufatanije n'abatoye n'ukwageza gukomeza gutanga amakuru ko ari ku muhanda navuga ngo ni mpuzamahanga abashaka kuba babyishima rero tugomba kubarwanya dufatanije nubwo baterura ngo bagaragaze ko bagurisha iyi mazutu twaje gutumayo umwe mu bashoferi kugira ngo tumenye amakuru y'amashirakinyoma nimba koko izi mazutu zaba zikihacururizwa aragenda bidatinze litiro 20 zizana mu ijerekani bigaragare ko ari ikimenyetso simusiga cy'uko ubu bucuruzi bukomeje gutizwa umurindi na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ngo bazi iki kibazo ariko bakaryumaho ari cyo abaturage basaba ko ubuyobozi bw'umurenge ndetse n'inzego z'umutekano bakora ubugenzuzi bwimbitse aya makontineri akaba yanahakurwa iyo afatwa nk'indiri itindikiye mazutu zicururizwa muri iri garaje BTN TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valensi Papi.